curuza urumogi ndi umukirisitu mwiza utitaye ku ngaruka zishobora kubaho nitaye ku ngaruka zizambaho murashaka kuvuga ko nacuruje urumogi ndi mu rusengero ndi ingeso nziza umugore witonda umuntu utavuga umuntu ugaburira abashonji umuntu wambika abambaye ubusa nta muntu n'umwe wari wigeze witaho kumvugisha bandebanaga gusa imirimo yanjye buriya umuntu ashobora kuba ariho ariko mu mutima we harimo ibindi bintu curuza urumogi mba mu rusengero pasiteri kwa tatu umuntu ushonje ajye kwa mama bitama aba bantu nibabyumva barabimenya ntabwo abahaye amafaranga abakirisi baza kurya bashonje baraza gusa kuko bambonana ingeso nziza niwe muntu ajya kwa mama bitama nazi ko nubwo ndi gucuruza ibirayi ibiro 2 n'umuceri kiro kimwe ariko mu nzu harimo urumogi mfite ishakoshi y'urumogi ariko hari ikintu njyashima Imana mfite umwana wiga mu wa 6 ubu ageze mu wa 6 segonderi yego icyo gihe yari ari mu wa 5 primaire nabonaga ndafite uburyo bwo kuza gucuruza urumogi nkamwambika ikote ngashyiramo za buri nyinshi umuntu yari afite ahantu hagarara umuntu wese akaba azi ko uwo mwana arirwa afite sikwiye bintu njya mbireba mu mafilime bibaho abantu bakina filime bibaho ntabwo ndi kubivuga ari iby'undi muntu ndimo kukumva n'ubwanjye buhamya umwana agacuruza nkareba muri ya mafaranga twacuruje abana bakiga abana ariko ntabwo nitaye ku ngaruka bavuga ngo polisi ziraje muri ako gace bakaba batafata wa mwana kuko ntabwo batekereza ko ntabwo babimenya ntabwo batekereza ko uwo mwana ntabwo batekereza ko uwo mwana ashaka ari gucuruza urumogi ngewe ufite ishakoshi muri resitora uratekereza ko ni gucuruza urumogi ndi gucuruza ibirayi n'ifiriti n'umuceri gusa wabikura hehe ariko haza polisi bavuga ngo kano gace bari buze kugasaka ngita nshyira umugi hejuru y'inzu gusa hejuru nzajya kurira ngo ugiye kureba ikintu wasizeyo wakeka ko hejuru y'inzu umuntu asizeyo umuzigo w'urumogi gukoreshaga ubwenge butangaje cyane mbibamo kandi nkicara no mu rusengero nkabana igikomere cyanjye cy'uburyo bwo kurera abana ndafite ubamfasha ndafite ugira ute nkabana n'ikindi gikomere cy'umuntu uri buze guhaguruka akavuga ngo umuntu ushonje aze kurya kwa mama bitama kandi abapasiteri ntibanakurikirane bavuga ati se ninde ugukurikirana ubwo bushobozi bukura he bugaburira abantu bangana bacya cyangwa se uwo mutima wo kugira neza yego urawufite ariko isoko y'ubushobozi bwo gukora ibyo ukora ubuvana hehe ugasanga icyo nacyo ni ikindi kibazo kuko ntanareba ese uyu muntu tubona agura ikiro kimwe cy'umuceri yego akaba yishyura inzu akagabura abana bangana gutya abana bakiga ubushobozi arabukuraye kandi ngewe ndi no mu mwanya ushobora kuba yafasha ubuzima bayemo n'abatunze aho kugira ngo umwohereze abandi kugira ngo barusheho kurya ibyo yakabaye arimo kugaburira abana be ahangaha reka yenda twongere tugaruke wahuye ute na Papasi Rwanda rero Papasi Rwanda rero uburyo nahuye nayo ni ibintu bisekeje nabasanze abantu bariho bandikisha ku muhanda mbwira umuntu twabanaga mu rusengero unzi neza nawe ariko wanyanditse aravuga ngo ngende kwandika abantu babaswe n'ibiyobyabwenge babaswe n'uburaya kandi wowe rwose turaziranye urabizi twarasenganye ntabwo wigeze ubatwa n'ibyo bintu batazi ko ari wowe bacuruza ari wowe wica nawe ariko wanyanditse aravuga ati yenda ndi bukwandike kugira ngo ufashe abandi ariko hoya sinkwandika turi kwandika indaya n'abantu babaswe n'ibiyobyabwenge n'ababicuruza arandeka ndataha bukeye subira nawe ariko wanyanditse arambwira ati ariko ndabizi wowe uri umunyamasengesho no gusenga uzajya ubasengera inyandika akwandika ati anyandika ryo reka rero tuzajya mu matsinda yego abantu batangazwe n'ukuntu mbabwiye ukuntu nacuruza urumogi aba turabizi ntabwo urumogi nararucuruje mu buryo mudashobora gutekereza kandi muye na Papasi Rwanda njya mbishima sinzi impamvu abantu batayitabira ngo bayizemo
ubwo ibyo bikomere by'ubuzima buriya nagiye mvuga duke ibyo bikomere by'ubuzima byose nakubitanye nabyo nabayemo nta na kimwe nigeze mpuramo nacyo ngo hagire umuntu mbona unganiriza cyangwa ngo hagire umuntu mbona nisanzuyeho. Yego, mu buzima wari ubayemo. Mu buzima nari mbaye mpereye ndi umwana sinigeze mbona umuntu nisanzuye, mbaye umugore sinigeze mbona umuntu nisanzuye, ndi kurera abana ndi njyenyine nabo nigeze mbona nisanzuye. Aho nashatse sinabisanzuye kuko nibigeze banyereka urukundo. Aho navutse aho ni ugupfa karindwi. Ndibuka igihe kimwe nararwaye ngana gutya mama zi Kigali, murebye numva mugira impuhwe njya kumwizanira mu cyaro. Aba mama wisaza gutyo ntitaye ibyo nakoze ibyo wankoreye. Nageze igihe kimwe mbaza mama, ndamubaza ngo ariko mama niki cyaguteye kunjugunya? Maze kuba mukuru ndabizi ngo nizo umugabo narazikubizwe wangire nabi ndamuzi, mbwira ikintu cyatumye unjugunya mbohoke mu mutima. Mama aranyihorera. None rero dore ikibazo nagize, mama ndamwizanira rwose ikintu cyarambabaje kimbere gikomere, ndavuga nta muntu ushaka kuzongera kubona mu buzima bwanjye. Ndarwara ndaremba, ndarwara mara amezi ane ndyamye. Ka resitora karahombye, abana ndabafite, mfite abamama yanzaniye 2, mfite abanjye 4 ni 6, urumva? Mfite kandi kana natoye kagahinja n'ubu ndacyagafite ndera kageze mu wa mbere segonderi. Sinzi se sinzi nyina nako karaho. Mama wambyaye nimwe ajya gukura imyenda muri varisi, nibwo namenye ko mama nyaga arayizana yose ayindundaho ni y'abana. Ndafite umwuka, ndafite kwinyeganyeza, ntabwira umuntu ngo hoya sinavugaga. N'umuntu wanjye araza aramubaza ngo kumurunzeho imyenda yose byagenze gute? Ngo nari nzi ko yanapfuye. What? Jewe nari nzi ko yapfuye. Nemve kubwira abana ngo umucuruza amafaranga menshi mugore serekera nyoko yapfuye. Umubyeyi byumvisha umutima urankubita, nari ndwaye ndembye, ntabasha kuvuga, ntabasha kwiyegura, ntabasha kugira gutyo ukuboko ngo bikunde. Bankura iyo myenda ariko bayinkwe numva umwuka umaze guhera maze gututubika nasi ndi bubwinyeganyeze. Bita numva igikomere kibaye gishya kirenze uko yanjugunya. Ndatuza. Ngeze muri Papa si Rwanda rero doragashya kahabayeho. Barambajije kumwe nyine kupa dukora kasoringi. Yego. Barambaza ngo rero turashaka kuganira nawe. Kuganira birananira. Ndaturika ndarira aranyihorera. Avuga ngo banzurire. Ndarira nawe ngo nagushobora kuvuga. Kubera iki kudashobora kuvuga? Urambwe ngo ugiye kumbaza ubuzima bwanjye. Ubuse nkubwira ubuzima bwanjye bw'ukuntu data yanyanze akanjugunya nkitekera nkiba nduruhinja ngatungwa n'ibyo kwiba ngateka ubugari mbikubwire. Muze nkubwiye kuntu ageze i Kigali data uko akaza kunyaka ibintu akanyanga, ubwiye kuntu apfakaye kabiri nkajya mbitondagura gutyo nkaho abimbajije. Yego. Arabanga ukomeza umbwire n'utuntu. Ndavuga arambwira ati ntacyo nashakaga. None ugiye kumbwira uburyo wakoze. Mama we yagutaye ufite imyaka amezi angahe? Navuga njyewe mama yana ifite amezi 4. Niko numvise. Mu mezi 4 nta mwana ubwo amarira niba barankubitaga mu kiziba simbizi. Iyo mbitekereje uruhinja rw'amezi 4 nkarureba mpita mbona kuntu nigaraguraga ntawe unyitaye. Natekereza kuntu ashatse Imana ikanyambura umugabo, naravuga ngo singiye gushaka umugabo wo umugabo ni ibiryo nishakira naho kuba naho nirarira mu nzu. Nawe Imana ningirira imbabazi kamutwara. Izi ko nta hantu ndi bujye, izi ko nta uri bunabare, izi ko ntawe ndi buhungireho, izi ko ndi ni Kigali, izi ko nta n'umuntu nzi. Ngahita nurika nkarira. Nari umuntu ushobora gufata Imana hari nkaho hari abantu ikunda abandi kabanga. Hari abantu ikiza abandi kabakenesha. Nkavuga ngo hari nigeze mbaza mama ndamaza ngo mwambyaye mu buhe buryo ko numva mu bantu baremerwa mu nda zabanyina ngewe nshobora kuba ntazi uburyo mwana ese mwaranoye ese mwarambyaye ese warantwise. Mama aranyihorera ntiyansubiza arandeka. Birumvikana ntago byari byoroshye cyane. Nuko kuvuga ngo rero uyu munsi Papa si Rwanda hari ahantu yangejeje bituma afite n'imbaraga. Ubona ngenda nkagera ku rugo rw'umuntu nkajya ahantu
hari indaya nkumva nahicara tukaganira, nkajya ahantu hari marine nkicara tukaganira, ni ukugira ngo ntege amatwi. ese uyu munsi wowe nk'umuntu ufite aho avuye bitewe n'ubuzima wari ubayemo utarahura na Papa Surrender, ari ubuzima Papa Surrender yagufashijemo kugira ngo hari ibintu bimwe wagiye usiga inyuma, ayo mateka yo kumva ko nta muntu ushobora kukwereka urukundo, nta muntu ushobora kukwiyegereza kuko wumvaga ko abantu bose bakurebera kure bashaka kukwitaza, ariko kuri iyi nshuro noneho ubonye umuntu ukwereka urukundo ndetse umaze no kwakira yuko mu by'ukuri ntago wavukiye kwangwa, ahubwo hari abandi bashoboye kukwakira mu buzima bwabo ndetse bashoboye no kukwereka urukundo, umuntu akagutega amatwi ukumva urabohotse. Kuva ko umaze kubohokera uyu munsi wa none wowe ufasha gute abo bantu bandi yenda baza babasanga bari aho wowe wamaze gutsinda cyangwa se wamaze kuva, ariko uyu munsi wowe utakirwana n'ubwo buzima abandi barimo kurwana nabo uyu munsi? Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Hari ahantu Papa Surrender inkuye. Mbere na mbere hari ikintu namaze kubona. Uyu mwanya wampereza wama miliyoni kubw'umutima mfite no kubw'ibintu bindimo utamenye, nkararanyamaze. Nkayimarira mu bidafite umumaro, nkayimarira muri bya byo kuvuga ngo ndebe ko nsinzira, ndebe ko ndyama, ndebe ko naruhuka mu mutwe, reka nkore droge, ndebe mu gitondo nkasanga ntayo mfite. Ariko hari ikintu Papa yampaye kirenze amafaranga, kirenze miliyoni, kirenze n'ubundi butunzi. Kuba yarabashe kunyakira gusanga ikantega amatwi nkabohoka. Ubu nta mutwe agatuvugana ntarira, n'abana banjye barabizi. Navugaga ikintu cyose ndira. Gihe kimwe umukobwa nigeze ngira igikomere, araza arasenga aravuga ngo Mana, twe nk'abana Jeannette yabyaye, nuko yavuze, tukaba duteraniye muri iyi nzu, tugusabye ikintu kimwe cyonyine kandi ukiduhe. Turambiwe kumva ibikomere bya mama n'amarira ya buri munsi n'agahinda ka mama. Turashaka kuhindura uyu mutima ukawomora ibi bikomere, ukaba mushyashya, akabasha kujya avuga nk'abandi babyeyi, adafite umubabaro, adafite agahinda, adafite amarira, adafite amaganya, kuko yaratubyaye ngo tuba abavandimwe. Numva isengesho riramfashije. N'abana bajya gusenga amasengesho ameze gutyo bakuri iruhande, kuko ntabwo kuvuga byakundaga. Naravugaga ngahita ndira. Bivuga ngo agahinda ari ufite n'ibikomere waciyemo, abana bawe nabo nibwo buzima babagamo umunsi ku wundi. Nibwo babagamo cyane. Ntago watanga icyo udafite. Kumbaza ikintu ntagifite, kwara amarira. Yego. Kumbaza ese ndajya ku ishuri gute ko nta minerivari. Byari guhita nibaza uburyo navutse n'uburyo nabayeho. Hakaba n'igihe mvuga ngo ariko ubu ngiye ko ntigeze niga, data na mama ntibakire mu ishuri. Yego. Ubu nicyo cyanteye umuruho. Akaryo jambo mpita musubiza. Bavuga ngo niba ari byo byanteye umuruho, namwe ubwo nyine umuruho wanyu urabafata, kuko nanjye nta bushobozi ngifite cy'uko mwakiga. Ntacyo mfite cyo kubaha. Ariko uyu munsi niremye mu ibyiringiro. Duye na Papa narabohotse ndavuga, nta nubwo nari kubona amasaha gutya ntararira. Ntabwo nagushaka kuvuga amagambo angana gutya. Ubu mba narize, uba wicaye ukandeba gusa. Uba wicaye ukandeba. Ubu mba narize, amarira aba yanyishe, amaso aba yatukuye, ariko nagiye muri Papa ndisanzura. Ndagenda nganira n'abantu bawe, icyo nabakundiye baragutega amatwi. Yego. Akumva. Ni nka kwa kundi Petero nanababwiye cyari kiri ku irembo. Ikirema. Ngo ifeza n'izahabu. Yego. Ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha. Uzi ko ibintu bahaye kiriya kirema imyaka y'ubuzima bwe bwose, ijambo ryatumye haguruka kuri rare, ari ryo ryagize agaciro kurenza amafaranga bamuhaye. Kurenza ibyo barabimuhaga akabicyura, ariko ejo akahagaruka. Wa mubabaro n'agahinda akabigarukana kuri rya rembo ryitwa ryiza. Ntiryigeze rimubera ryiza kuko yabaye igihe kinini. Yego. Arangije abakimbwa ngo mu izina rya Yesu haguruka ube muzima. Ntabwo yongeye gusaba. Nta n'uwongeye kumucisha mu ijisho. Imbaraga n'amaboko ye byarakoze. Ubwenge bwarabohotse amenya ko nawe atakiri ikimuga. Yishakishiriza bya bindi yajya agasaba nawe abiha n'abandi. Nanjye nikomeze. Uyu munsi rero
mfite ibintu byo guha abantu yego bitari amafaranga by'umutima gusa ubohotse kuko namaze kumenya neza none se n'amacuruje urumogi bunasize ko yari meje narundaga munsi y'amatora wayambaza ubu se nacuruje kanyangariye nayacurujanyije umubabaro n'agahinda no kwiyahura ntabwo nigeze nyacuruza mfite ubwenge bwo gukora uyu munsi rero Papa si Rwanda yankanguye mu mutwe yego imaramwe ibikomere byose nakubwiye ngo ubu isaha ntabwo dushaka kuba turi kuvugana nanjye mfite umumaro mwinshi n'imbaraga nyinshi zanjye zose niyo mpamvu nirirwa ku zuba nkajya mu kiderengaho nkajya mu bigutiya nkajya mu batsinda aho indaya ziriyo ngiyo pfo aho bazitaye aho zitabona aho batumva ahantu bahora bazitera amabuye mwandaya mwe ahantu bahora bazitera amabuye mwabicucu niho mba nkagenda nkamureba uko ameze nkamubaza ngo byagenze gute akabaho tuganira akambwira ngo ngewe banteye inda iwacu baranyirukana bibisano n'indandaro yo kuba uwari n'intandaro yo kwicuruza none dore ngize abana bane se papa wati ntawe barigatire kareka nkagera ku byagenze gute ati ngewe iwacu baranyanze ngera hahandi niyane umwe akavuga ati umugabo naramushatse arankubita kuva mu gitondo kugera nimugoroba inzara irandya mbona nabo mbyagiye mpitamo ubu buraya gahita nibuka za nkoni umugabo yankubitaga saa sita na nimugoroba nkicara nkavuga nti wikiyahura wikiyica akabombaje ati ntiyica ndakora iki ndagira nte ninde uri bunkure muri ubu buzima ko iwacu ntahajya data ko atahankura ariko sinshobora kumureka subirayo paka mugejeje imbere ya papasi ntabwo nidurabona kiriya durabona ruhukiye buriya abantu tujya tugira amarangamutima hari umuntu uzi ngo mu rusengero yajyayo ndabizi barahakirira ariko Imana ikiriza ahantu ishaka njyewe mubwiye ko nabaye mu rusengero ufite n'icuruzuro mw'urumogi ndetse mbamo n'urusengero mvanamo n'igikomere cy'amafaranga nashatsemo bakambwira bati sare yishyuye tuguriza 200 nkabiyora nkabibaha n'uyu munsi niwambaza nabyishyuza ndeze nabyishyuza nawe nabyishyuza ariko hari ahantu Imana yanyurika gukiza njye nabonye Imana inkiza ibikomere inyomora ibikomere nyuze muri Papa si Rwanda akoze cyane uyu munsi wa none rwose ukaba uri mu bantu bahagaze mu buryo bwo mu mwuka mu buryo bufatika rwose uvuga uti nabonye Imana nabonye ngira nabonye rwose urukundo kandi nabayeho ubuzima bwanjye bwose ndi mu bikomere nciye mu buzima bukakaye cyane ariko uyu munsi wa none nkaba nawe uwumva uri umuntu urimo gutanga ubuzima ku bantu benshi reka tubwire umuntu uduteze amatwi aka kanya ese umuntu uduteze amatwi aka kanya akaba avuga ati mu by'ukuri mbayeho ubuzima bwo Jeannette yari abayemo mu gihe cya kera ariko si we Jeannette w'uyu munsi uyu muntu uramusigira ubuhe butumwa ikintu rero namusigira cya mbere na mbere akwiye kubanza gukora yego yikiyahura ikindi nagane buriya abantu bose tuhuye gutya ntabwo namenya kuri bumvugisha nakureba nka kwihorera nitambukira kandi mu buzima bw'abanyarwanda ibyo bintu turabikora yego ugasanga umuntu ku muhanda njye sinjya mbikora ariko aryamye tuzi ko hari abagomba gusabiriza ariko hari n'uza gusabiriza afite ikibazo kuganira nawe nubwo utagira icyo umuha hari igihe avuga ati burya hariho n'umuntu ndacyafite ibyiringiro byo kubaho uyu munsi rero ndakangurira abantu bareke kwiyahura yego turi kuri Papa si Rwanda nk'abanyarwanda bo gukiza abanyarwanda bose babaswe n'ibiyobyabwenge babaswe n'ubusinzi babaswe n'uburaya babaswe no kwiyahura baze dufatanye baze dusenga Imana hari ikintu yakora kandi irabifite ifite ibintu byinshi ntabwo yenda kutugirira nabi ndabizi neza izakora ibintu birenze ibyo iyakijije umutima wa Jeannette ikanyiza ibikomere ikanyomora ibikomere uyu mwanya none se ko nari gucuruza urumogi abana ntabwo bari ku ishuri kandi bamwe bagiye no kuyarangiza bagiye kuyarangiza mfite abuzukuru bane naranashingira ntabwo nari nzi ko nashingira narashingiye mfite abuzukuru mfite uri kwiga kaminuza mfite uri burangize mu wa gatandatu mfite ugeze mu wa kabiri ugiye kujya muri torokome mfite n'uwo natoye ku muhanda
ndera ntabwo nzi papa we sinzi mama we uyu munsi ari mu wa mbere segonderi mfite n'undi mu rugo nabonye umuntu amujugunya munaze gutyo umwana aravuga ati ndapfuye birarangiye ngiye kwiyahura ntabwo ni ngwino twijyanire mu rugo kandi si uko mfite ibintu byinshi ahubwo nasanze umutima wo kwakira abantu si uko utunze yego kuko hari abantu banabifite badafite amahoro hari abantu babifite bameze nk'uko nari imeze badashaka guhura n'umuntu badashaka kuvugana n'umuntu bafite ibikomere ngira n'ikibazo kuki abana bo mu ngo zikomeye bafite ibyo kurya bafite ibyo kunywa bafite minirivare badapfundikanya nk'uko turi gupfundikanya ngo bige abacu biga bamaze icyumweru mu rugo babirukanye kuki aribo bakoreshwa ibiyobyabwenge ni ikihe kibazo ugasanga ni ikibazo ni ikihe kibazo hari ahantu nabonye ibintu bipfira umubyeyi abyuka mu gitondo ajya mu kazi yego n'umugabo bakajya mu kazi uswara umubyeyi aza akabaza ariko umwana mwamukarabije ese umwana yariye yasinziriye agahita akara akajya kuryama n'ejo azagaruka abaza gutya urukundo atigeze yereka umwana we umwana azakura ari nk'ikihebe usanga itandukaniro ari hahandi wowe yego barakurebaga umunsi ku wundi ibyo bikomere ubikorana kuko bitewe n'abahari kandi mubonana amaso ku yandi tubana undi we akabiterwa n'uko mu by'ukuri ababyeyi barabana ariko ntibabonana n'abana ni bize akumva urwo rukundo ni bize ku mwana akazi ni kenshi ibibazo byabaye byinshi ikindi turagira ngo nubwo turiho tugenda dukangurira abantu kureka ibiyobyabwenge no kubicuruza ariko hari uduce natangajwe no kujya hari ahantu twagiye mu mudugudu umwe ntabwo nkuvuga nsanga abayobozi banditse inzandiko nimbivuga barabyumva banditse inzandiko zo kwirukana indaya ngo mu mudugudu wabo kandi turi kuwa mudugudu tugiye kumwereka ibyangombwa by'ibyo dushinzwe kujya gufasha abantu no kubakura tubereka intore atambutse umumama umwe aratambuka ngo dore na wa mukobwa ucuruza urumogi aratambutse aramuzi ni mudugudu ngo kandi na mama we ararucuruza ni mudugudu polisi ziri hariya arabizi ko aba bantu bari mu mudugudu we bacuruza urumogi nyina n'umukobwa bararucuruza ariko ari kwirukana indaya wa wundi ntashaka kumuvuga ni ukubera iki uzi ko hari ahantu twageze abantu bari ku muhanda bari gucuruza amayinite arabajeti atari ryo bari gucuruza urumogi ako gace ntabwo nkavuga kandi polisi zari zihari bivuga ngo nk'umuntu wabikozeho wowe uzi impamvu umuntu akora bimwe byemewe n'amategeko ariko mu by'ukuri arimo gukora ibindi bitemewe kugira ngo byandi bimubere nk'umutaka none ariko nk'ubwo mudugudu we uzi ko umuntu acuruza urumogi twaranababajije ariko narabibajije naravuze ariko mudugudu wanyu bagusubiza ngo iki ntabwo nabaje mudugudu ahubwo nageze ahantu ngiye kureba y'umumama ndavuga ariko nshaka aba bantu bawe bari hano bakora umwuga w'uburaya uzi ibitutsi yanutse yarambwiye ngo ubwo uraje ngo ubwo asuje gukora iki ngo ibiki n'ibiki kandi aho muba yaracumbikiye arimo uranguza urumogi none abantu barambwira cyangwa nabo babibonamo inyungu ati ntabwo byari kugukundira kubera ko uriya mu mama ese aba hano mu mudugudu ati kubera icyo ataba mu mudugudu hari ikintu na kimwe mudugudu yamuvugaho kereka batari buhure akamugurira byeri nk'ubwo ko byeri uyinyweye abana b'abanyarwanda bagapfa bagacuruza urumogi mu mudugudu wawe ukaba ubazi oya nabyumva aramenya ndabizi neza ko ari we wabinyeretse ngo nuriya mukobwa nawe ngo dore ngo aratambutse ngo uriya nacuruza urumogi ngo na mama acuruza urumogi ni mudugudu arabizi bivuga ngo harimo n'abayobozi bamwe na bamwe bafite uruhare mu gutuma abantu babaho uko babayeho uyu munsi none kuki ujya kwirukana indaya ntiwirukane uri gucuruza ibiyobyabwenge yego ni ikibazo ni ikihe kibazo ni ikibazo gikomeye kuki abantu banyura urumogi mu mudugudu wawe ukumva ko akavuyo katewe n'indaya ntikatewe n'ucuruza ibiyobyabwenge cyangwa uri gucuruza mugo kandi uzi aho babicururiza none se yamuntungiye agatoki niyo nari mubajije namubwiye ko ari byo nshinzwe ndi kubashaka ngo tubigishe ngo nuriya arabucuruza ngo na mama arabucuruza yakweretse ikindi kibazo ariko agira ikindi atwikiye ngewe ngiye kumubwira kimwe ariko afite ikindi kibazo ari kunyereka ikindi kibazo ikindi yagitwikiye kubera icyo abayobozi bameze batyo
ni ikindi kibazo ngira ngo hano hantu reka tuzahagarukeho ubutaha kugira ngo tubiganiho byinitse na sosiyete na sosiyete turimo rwose abantu bamenye yuko nubwo abantu barimo kurwana no gushaka ibisubizo by'ibibazo dufite ariko dufite n'inzego zimwe na zimwe zirimo gushigikira ibintu birimo kwica abantu benshi ndetse bikabavutsa n'ubuzima bwabo. Turangiza reka mvuga aka kantu twageze ahantu bita mu Karambo reka aho mavuge tubura umuntu n'umwe twavugana nawe turavuga tuti se biragenda gute abaturage batugataho kumuvaho ngaho batabaza kubatera ibyuma aho hantu nta buyobozi buhaba nta mudugudu haba nta munyesi buhari ku buryo niba abaturage bamunaniye yitabaza n'izindi nzego uzana abantu bari kuhapfira kuntu bangana ugasanga umwana w'imyaka 12 yaryamye hariya yiteye igishinge yabaye nk'ikigoryi umwana w'imyaka 12 umuntu w'umusore buntu bw'ubukobwa ubwo ibyo bintu biba mu Rwanda mu Karambo niho biba biba mu Rwanda twebwe turi kugenda turi kubona ibintu byinshi cyane hari ahantu nageze nkajya mva hano ni mu gihugu cyo mu Rwanda kandi mbona ni muri Gasabo kandi mu by'ukuri hari ibintu bikwiye kwitabwaho tutiriwe tunaruha tujya guhamagara abantu tujya kubingingira kuva mu Burayi inzego nazo hari ikintu zikwiye gukora yego hari ikintu bakwiye gukora niba mu Karambo umuntu ashobora guhera mu gitondo acuruza urwagwa rw'inkorano abandi bari kumunywera mu guruhande kukabaraho abandi bari kwitera ibishinge kukabaraho uwo muntu aho hantu nta buyobozi buhaba ndabizi muri kino gihugu nta hantu hatabi munyesibo nta hantu hataba mudugudu ntibishoboka nta na hato kubera iki bimeze gutyo naravuze ngo nzaza kuzana muri nitujyaneyo uhageze warira abana barahapfiriye impinja haraho twageze ugasanga umwana afite imyaka 17 afite abana babiri njye hariho nabajije kubera iki wanyu kuki ibintu ababyeyi batabivuga bigenda gute wajya gureba ugasanga bakaguha ngo dore mama wese zinguriye wabaza mama ngo narihigiye nawe niyihigire mu by'ukuri ibyo bibereye umunyarwanda ugasanga ubuzima umubyeyi abayemo ni nabwo ubuzima umwana abayemo kandi wowe mubyeyi wamugata ibi bintu ubireba ntarimo kubibona nk'ikibazo arakubwira ngo ni wihigire ayihigire aho hantu nta nzego zihaba bambabare ntabwo mbarezi ariko nibadufashe nka Papas Rwanda duhagurutse kubirwanya ndetse no kubikumira kandi duhagurutse no kwigisha ababirimo ngo babivemo kandi ubuzima bw'abantu burakomeza natwe bwarakomeje turi gusenga Imana tubonye Imana yishyura amashuri tubonye Imana igaburira abana bacu tubonye Imana itwambitse tubonye Imana nta nzara iri kuturya tubonye Imana ikora imirimo n'ibitangaza tubonye Imana mbese tubonye Imana mu buryo butandukanye nundi rero yikiyahura hari Imana iri kuvana abantu iyo ngiyo bari bagapfirayo ikabahindura ubuzima buri hari umuramye ngo Imana ikura abantu muri puberi ikabahindura ikabakarabya ikabambika ikabasiga ntabwo babeshya kuko njyewe nkurikije ahantu narindi buriya rero ntabwo nigeze mvuga ku businzi nzabivuga ubutaha narasinze ngera ubwo iri ryinyo ubona ryasadutse nguye ku gikuta cy'inzu nasinze none se uyu munsi ko ntari gusaragurika muri ibyo ntabwo abana bariho bariga bararya ntabwo mfite n'abana babi mfite n'abana bafite ubwenge none se kwabo bandi ndi kubarera ntazi nabase nabazi banyina nibarya nta murenge wamfashije mbikubwiza ukuri ngo mvuge ngo hari abantu avuga ngo hari ikintu ndi gukora kubera inyungu ngiye nkorera handi wacu banjugunye yego nafite umuntu ndaruza ngahita mbona wa mwana nawe niho bamujugunye ako kana ndera ntazi se nazi nyina nagatoye ku muhanda mpita nibuka ndavuga ngo ubu nanjye ubu niko nari ndyamye hano akabaye ari jewe ni ngiye wari uharyamye ndakabatura ndakaza sinigeze njya kureputinga ku murenge mumfashe ishuri mu mbaraga zanjye nkeya mfite nzabikora kandi Imana izabishoboza kandi mbonye Imana ibishoboje bambaye ubusa n'abana beza nta kibazo gihari twagiraga ngo abanyarwanda n'abanyarwandakazi badufashe yego turwanye ibiyobyabwenge tunabikumire ariko tubakangurira no kwitaba muri Papas Rwanda dukorera mu Giporoso niho turi kwa gatatu twateranye duhimbaza Imana tukaranya Imana abantu bakabohoka dufite abigisha benshi n'abatumiye yego
urakoze cyane ndabatumiye. murakoze cyane. Yes, ngira ngo mwamwumvishije rero, uwo ni Jeannette, n'umwe rwose mu bantu babaye muri Papas Rwanda. Mu by'ukuri bahabwa urukundo ndetse baranafashwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uyu munsi bakaba bahagaze neza cyane, bakaba ari umwe mu bantu barimo kubohora benshi, barimo kugenda ahubwo bashakisha abo ngabo, barimo gushakisha abo ngabo barimo gutuma ubuzima bwabo buzimira, cyangwa se abarimo kubona babayeho nabi mu buzima bwo gukoresha ibiyobyabwenge. Ariko uyu munsi wa none akaba ari bamwe barimo gutuma bamwe barimo kubona urumuri kubera ubuzima babayemo uyu munsi. Rero reka tubibutse yuko ikiganiro ni Papas Rwanda. Ikiganiro ni Papas Rwanda, kandi muzajya mukomeza kumva kuri Radio Rwanda, mukaba mugitegurirwa n'umuryango Papas Rwanda ufite intego yo kubaka u Rwanda rw'intego rutarangwamo ibiyobyabwenge. Mukanya rero nubwo turimo kugana ku musozo, reka tubwire buri muntu wese uduteze amatwi nona, tunashimira cyane ibikorwa byinshi Papas Rwanda irimo kugenda ikora byo gufasha abantu benshi batandukanye. Ariko ibi bintu ntago ari iby'umuntu umwe, ahubwo ni iby'abantu bose batandukanye. Nk'uko Jeannette yari abivuze ati, hari inzego zimwe na zimwe zigomba gusobanukirwa yuko abo ngabo bahishira barimo gukora ibyaha bimwe na bimwe, abo ni bamwe barimo kwica abana b'Abanyarwanda. Bivuga ngo twese nk'Abanyarwanda dufatanyirije hamwe, reka duhagurukire rimwe, turwanire umugozi umwe, twubaka u Rwanda twese twifuza kubona. Ikiganiro ni Papas Rwanda, jyewe wakibagezagaho ni Maureen Umwiza. Reka dusubire ubutaha. Shalom.